nitwa Nathan Gasatura nkaba kubw'imbabazi z'Imana yamamagaye kuba umwepiskopi wa Diocese ya Butare mu itorangirikani ry'u Rwanda mu mwaka wa 2009. Uyu mwaka navuga ko turiyo twinjiye umwaka wa 12 dukora uyu murimo ubushumba hano. Uti Imana yabahamagaye ite, mwatangiye mute? Navuga yuko kwikubitiro nibaza yuko byavuye ngira ngo ku babyeyi bambyaye bakandera, kuko data yari umukateshiste utari waje akava muri ibyo bintu akigira mu bucuruzi akikora indi mirimo myinshi itandukanye. Mama nawe akaba yari wa murokore w'umwaka we Gahini utashobora kugira ngo wibeshyeho, yarasobanutse mu magambo, mu byo yakoraga, mu mico ye, mu mibanire ye. Yari umurokore wakaga kandi yera imbuto zo gukiranuka, zo wakwita imbuto z'umurokore kandi umuntu wamenye Yesu. Rero nkavuga nti nkuko abongereza bavuga ngo ukuboko ngo gukuraho ivata cyangwa se guhanagura umwana ivata gufite ububasha n'ubushobozi bwo gutegeka isi yose. Iyo ufite umubyeyi w'umugore mwiza akabyara abana akabarera neza, akabashyiramo za ndangagaciro zizazi, kenshi na kenshi byanze bikunze azahindura abo bana mu buryo bwiza kandi bwubaka, buriya buba bugaragaza. So ndibaza ko influence y'umubyeyi wanjye mama yagize impact kuri njye cyane mu gukunda Imana no kwibona iwacu. Uburyo bwa kabiri, mvuye mu rugo nagiye mu ishuri ryisumbuye mpasanga umugabo witwaga Bishop Festo Kivengeri. Festo Kivengeri nawe yari wa musenyeri w'umurokore wacanywe n'umwuka wera w'Igahini amanutse i Bugande. Yari umuvugabutumwa mu mvugo no mu ngiro, wamubonaga ubwe asa naho yaka nk'iritara rinyatsa ukamwifuza, ukavuga uti Imana yanjye naba kurokoka bimeze bitya, none ijuru ryo ni ibindi, ariko nakwifuza kumera nk'uyu mugabo. Yari perezida w'inama yacu y'ubutegetsi buri mezi 3, kuko bagiraga inama. Yava mu Bwongereza ahantu hitwaga Bristol akunda kujyayo akaza akavuga ubutumwa, yava Melbourne muri Australia akaza akavuga ubutumwa, yava Auckland muri Nouvelle-Zélande akaza akavuga ubutumwa, yava muri Montreal Canada akaza akavuga ubutumwa, yava Frankfurt mu Budage. Igihe cyose noneho yatubwira nk'abana bato, umwana muto aba afite curiosity, tukanezerwa tugasakuza kubera iyo migi n'ibihugu aba yaragiyemo kubera amatsiko y'ubwana. Ariko yarari yabiba imbuto mu bugingo bwanjye. Narangije iryo shuri ryari imyaka 4, ni nk'iyo wakwita tronkome yacu hano. Muri icyo kiruhuko, kubera ndibaza iryo jambo ry'Imana ryavugwaga na Esther mama andera mu buryo bwose, n'iryo jambo imyaka 4 numvise rya Festo Kivengeri n'abandi birumvikana bazaga bashimangira. Muri icyo kiruhuko cy'umwaka wa 4 nibwo nahuye na Yesu. Nabyo ni birebire, ariko nakira inzira y'agakiza, kandi kuko nari narabonye ingero nziza z'abana b'Imana, z'abakozi b'Imana, nkaba narasengaga Imana ninkizwa. Nabyo byantije gukiza, avuga si nshaka gukizwa nabi nk'aba cyangwa ibi, ariko ntacyo byari bimariye. Ariko nkumva mfite ingero nziza z'abantu, numvaga Imana icyo wabaye nanjye wakimpa. Rero byatumye bimfasha mu nzira y'agakiza, mu ntege nke z'umwana w'umuntu, kugeza igihe narangije universite. Ariko muri iyo myaka yose natangizaga amagrupe yo gusenga, nkatangiza amagrupe nk'ayo ya GBU, nkatangiza abasenga. Igihe cyose hafi wabaga umuyobozi w'ayo magrupe yo gusenga y'abanyeshuri. Ndangije universite, ndabyibuka ndangije kwandika ikizamini cya nyuma, nsohoka mu universite bitaga Makereri, niho nigiye. Numva Imana irambwira ngo Natani, nakwigishije nakuzamuye kwiga kaminuza ya Makereri. Icyo gihe ni bake cyane bajyagayo. Kugira ngo wige ubwenge
ngo utegure uzankorera umurimo hafi na kure mu mahanga hirya no hino. N'iryo jambo Imana yambwiye, ntabwo narisobanukiwe icyo gihe, ariko Imana yagiye insobanura buhoro buhoro. Sinajya muri birebire nabatera umwanya, ariko naho ngaho umuhamagaro watangiriye nza kuba misiyoneri mu Rwanda, Burundi na Kongo, kuko nari narize Agafaransa uko Anglikani yakoraga mu Rwanda, mu Burundi, Uganda na Kongo. Noneho baza gukenera umuntu wo kubafasha, ariko uza Agafaransa gakeya. Mu ishuri nari narigiyemo ni bake cyane mu gihugu bari baza Agafaransa, nkuko bavuga ngo au royaume des aveugles le borgne loin, umuntu w'akajisho kamwe akaba umwami w'impumyi. Nuko naje none ariko nza ndi umutekinisiye mu byo nari narize, hanyuma ariko ivuga butumwa rikanyaka mu mutima, nka kwa kundi Dawidi yavugaga ati ishyaka ry'umurimo wawe rintwika mu nda nk'umuriro. Nanjye numvaga ari ibyo, nkavuga ubutumwa, nkakora iterambere, nkakora imishinga, ariko ivuga butumwa nyine ari ntuza, kugeza igihe numvise ngomba kubivamo nkisubira mu byanjye nkajya gukora ibyanjye by'ubutekinisiye. Ariko Imana yambwira ngo naha, iryo niryo jambo rya kabiri ryashimangiye riri Imana yambwiye nanjye university, ngo nta handi uzajya kuko naguhamagariye kuvuga gukora umurimo wanjye mu itorero. Muri make nibwo nahavuye njya kwiga theology, nibwo nasubiye i Bugande, nibwo Imana yongeye ikampamagara mu Rwanda nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Kimwe kikurikira ikindi, nuko Imana iza kumpamagara rero muri iyo myaka nakubwiye hafi 12 kuba umwepiskopi w'Diyosezi ya Butare. Mwajya mukora imirimo igiye itandukanye mu gipasitori, mwajya mukorera he? Navuga yuko uretse gukora mu itorero nyirizina, nk'ubwo nyine byo nakubwiraga guhamagarwa mu Rwanda, Burundi na Kongo, ubwo Anglikani yari yitanguye u Rwanda, Burundi na Kongo zikoze province yazo. Noneho nakoze nk'umufasha cyangwa se umoniye w'umwepiskopi mukuru w'u Rwanda, Burundi na Kongo, ariko nanagenda nigisha amadiyoseze amwe gutangiza ibiro bya development, ko nibyo nari narize mu university. Hanyuma nyuma yaho ngarutse i Bugande, nakoze n'umuryango wa AAA, kuko ni burya niyo watangira utaraza no mu Rwanda, utangijwe n'umugabo witwa nyine Festo Kivengere n'undi witwaga Dr. Michael Cassidy wo muri Afrique du Sud. Nawe ukoze nk'imyaka 8, bakaguhamagara ko ufite impano y'ivugabutumwa, ariko bakagufasha ishami rijyana no kuvuga na competence zawe n'ibyo wize. So nabaga igihe cyose nshinzwe iterambere muri AAA mari imyaka 8. Ndangije nje mu Rwanda hafi 2000, nkora kuri katedrali nk'umuyobozi wayo y'i Kigali Saint Etienne, ariko World Vision iza kunsaba kubafasha imirimo, kuko bari bambwiwe nabi Bugande byo guhuza amatorero na World Vision n'ibindi, kuza kubibafasha. So nkakora nk'umupastori, ariko nkakora na World Vision. Namaze hafi imyaka 9 mbikora, itorero ritampemba, World Vision impemba, ariko nkakora iyo mirimo. So ni ukuvuga, navuga ko umuhamagaro wanjye ari nk'umuhamagaro wuzuzanyije, usa naho uhuje, kandi navuga integrated kind of ministry, iri comprehensive. Ni nkayo numvaga mu mutima wanjye, ariyo nashakaga, kubera ngira ngo Imana yamaye ayo mahirwe yo kwiga ibintu byo gufasha abantu gutera imbere, ariko nkagira nivuga butumwa, noneho bigatuma uhereza, navuga ko ari nk'igikombe cyuzuye cyangwa se isahane yuzuye, indyo yuzuye yivuga butumwa mu Bwami. Bishop, muhamagara bwa mbere cyose mwumva musabwe kururiza kwa umwepiskopi wa Diyosezi ya Butare, mwabyakemute byaje bite? Navuga yuko biba bigoye. Icyambere nta utanezerwa kuba umwepiskopi. Ibyo umuntu yaba yiraririye abeshye. Byaranshimishije mu mutima, ariko byaranantunguye, kuko kuvuga ukuri numvaga ndi umuvugabutumwa utazajya mu by'ubwepiskopi. Nabonaga ubwepiskopi buremereye, busa naho bugufunga. Nkashaka kuba free kwivugira ubutumwa bwiza, ariko hari ikintu nahuye nacyo mu byangerageje cyangwa se
byatumye nibaza igitekerezo cy'ubuyobozi ku rwego rw'ubwepiskopi. Najyaga nshaka kuvuga ubutumwa, noneho hakaba hasa n'imitego cyangwa se na bariyeri zishyirwaho mu itorero n'inzego zacu, singiye kuvuga byinshi, ugasanga birakunaniye, ni amananiza. ntunumvuyeho mbwira Imana, ariko Mana, nubwo nzi ko ndi umuswa ntashobora ubwepiskopi, kandi ugomba kuba abepiskopi baba badasanzwe, bagomba kuba bakoze mu kantu cyangwa mu bintu bidasanzwe, ariko ku isoko ari we soko y'ubwenge. Buriya niwa mu bwenge nkava mu buswa bwanjye, nkaba nakora ubwepiskopi, ariko nkahereza urubuga ivugabutumwa rw'ubwisanzure. Kuko hari igihe nageze ugasanga abavugabutumwa barafata nk'abantu nk'aho hari batari abahanga, batari abentelektuweli, batari abantu baranelitike, ugasanga kuko uvuga ijambo ry'Imana ushize amanga, hari muri sisiteme cyangwa se muri kontekste isa naho itabishyigikiye, ugasanga rwose baguhinduye amazi. Kandi nkumva sinabaho ntavuga ubutumwa, ntumbwire Imana, none Imana ntabe byakunda, ndagusabye ngira umwepiskopi, noneho umpe otorite, noneho mpereze urubuga ivugabutumwa, nanjye njye nisanzura. Kuko numvaga kutavuga ubutumwa ari nko gupfa uhagaze. Urumva umuntu ni intuzane, ni umuhamagaro w'umuntu. Noneho Imana uzi ukuntu yashubije mu buryo Imana yivugira butandukanye, ngo nta musku uri inyuma yawe, uri umusku ukubyemo inshuro nyinshi. Iyo nsaba se hakiri kare iryo sengesho, ku buryo mu mezi atari menshi imiyaga isa naho yahushye mu buryo budasanzwe, Natani nisanga mu murongo wo kuba umwepiskopi. Ndashimye Imana kuko ni umuhamagaro w'icyubahiro w'agaciro, sinari nzi ibiri imbere n'intambara zirimo, ariko byaranantunguye kuko nasaga n'utabyiteze igihe byaziye. Ariko namenye ko nabi Imana ibikoze, n'uburyo byakozwe hano Butare kuntora batananzi, nabyo ubwabyo byari ikindi gitangaza. Menya yuko ari kashe y'Imana impamagaye muri uyu murimo uko wameze kose. Bishop, mumaze gutorerwa izi nshingano, ibyo mwatekerezaga n'uburyo mwasanze umurimo hano muri Butare, mwasanze umurimo umeze gute, iki cyabagoye? Navuga yuko iyo uri hanze y'uyu murimo, ukabona umwepiskopi yambaye ibishura n'imyambaro y'agaciro, ntawe bitabera cyangwa se ngo wumve biguteye amatsiko, kandi koko Imana yawambitse ubwiza n'ikamba, nta gushidikanya y'Imana kugira iboneka gushoboza. So impression iyo ugira hanze akenshi ndibaza ko no ku bandi benshi biba bitandukanye. Icyo rero navuga yuko nahuye nacyo kitanyoroheye, ni ukuza by'umwihariko idiyosezi yari yaranyuze mu bibazo bikomeye by'ubuyobozi, yari yaranyuze mu ntambara n'amakimbirane, yari yaranyuze mu kusa naho ubumwe bw'abantu bwahungabanye n'imibanire yabo. Yahuye n'uko abantu b'inshuti za diyoseze hari mu buryo bumwe cyangwa ubundi batumvikanye n'uko ubuyobozi bwakoreshaga imitungo bwasaga n'ubwangiritse, bakikubita bakigendera. Guhura noneho n'igihe cy'inzibacyuho cy'imyaka hafi 3 Musenyeri adahari, yaragiye, hariho komite nyine nzibacyuho, hari n'abahozagurika, ugasanga n'imyenda yaragwiriye, ari muri caisse sociale, ari muri revenue authority, ari mu igaraje, n'imodoka biba birimo nibakoze, ariko izo bakoze nazo. So nahuye n'ibintu bisa naho byose ari ingorabahizi, ari intambara. Ariko noneho ngira ngo hari ibyo ibibazo ntabwo byakabaye ari gitangaza, cyane cyane ni ugusanga abantu basa naho bakubititse, bahungabanye, basa naho basenzegeye. Benshi banyuze muri ibyo bibazo, muri icyo kiyaga cy'ibibazo, batazo hari ukuntu bakwifata ku musenyeri mushya, hari batamwe
batamwakira cyangwa se ngo banamwizere akiza batamuzi neza. So navuga yuko nabuze timu y'abantu, nabuze abantu nkorana nabo. Noneho mu cyangirikani cyacu umusenyeri baragutinya, n'ibyo bakakubwiye ngo bakuhugure bakuyobore bakugire inama barabikomeza. Noneho naho wo akabimukorana arasa naho yifitiye ibibazo bye. So nagize ibibazo bisa naho bifite impande zitandukanye zo kubura abantu ukorana nabo biteguye bafite ubushobozi, ukabura ubushobozi bw'amafaranga n'ibikoresho kuko abakabaye bayatanze bumvaga, kuko hari abavugaga batereka haza undi musenyeri dukorane nawe. Nanjye nje bati twamenye dute ko atandukanye n'uwari uhari cyangwa se ibyo bibazo ko bitagaruka. So urumva abirabura bose badufata kimwe. So noneho ukabura n'ubushobozi bwo gukoresha, noneho abantu bakwitezeho ibisubizo byinshi aho nari narakoze ubw'ubuntu bw'Imana nagiye ngira 6P. Ari aho nakubwiraga muri province francophone, ari muri World Vision, ari muri AAA, ari mu makomisiyo nayoboye. Imana yampaye icyizere mu gihugu. So noneho abantu bakumva agasatura azakora hasi, azakora ibintu azahindagura, ariko umuntu akora ibintu yuko ashobojwe. Aho rero ntabwo hanyoroheye bana banjye pe. Cyokora nagize nti Dawidi niwe wavuze ati nageze aho binyobeye mbura isi ubwuririro, ijuru ubwuririro, mburaho ndigitira. Ati ndahaguruka ndiyora, ndahaguruka ati ndikomeza mu mwami Imana yanjye. Ndibaza ko hari igihe nageze ahantu nkaho, aho mvuga Imana ndabona uba ari ubutayu, ndabona sinasubira inyuma kuko numva warampamagaye sinshidikanya, kandi sindi ka kagabo gatinya urugamba. None ni ugupfa no gukira ko nzi ko utampemukira utazi ahangaha ngo uhite unjugunya. Jyewe niteguye gupfa no gukira, ariko uzantabare kandi umfashe abana bawe kuko bari mu bibazo, bari mu gikombe gikomeye. Nicyo natangiriye, negeranye ingabo z'abera abashoboye gusenga, dutangira amakesha, dutangira twibaturi, ntangira kuvuga ubutumwa. Ni ukuvuga ikintu cyo gukomeza, wita gukomeza. Byari ibiterane by'ububyutse, niho na plan y'avantage nkavuga ubutumwa abantu batigeze bagira, ku buryo nageze aho Imana irambwira ngo rekeraho gukomeza abantu badakijijwe, ubakomeza se mu biki? Umuntu akomeza umuntu mu kintu yararimo, ntuzakomeza abantu mu kurimbuka. Ubwo nisa n'ubikanze, namaze umwaka nigisha abapastori kwigisha abantu gukizwa, noneho n'abashaka gukomeza muri Yesu. Umwuka wera niwe ukomeza nk'uko yagize abigishwa ba Yesu. Buriya Yesu yagiye mu ijuru, none hasaba Imana yohereza umwuka wera. Umwuka wera niwe waje ahita amanuka ku bigishwa, arabakomeza mu kwizera. No mu rugamba rw'umusaraba nibwo batangiye kuvuga ubutumwa hirya, nibwo batinyutse bashira amanga. Ba Petero bahungaga udukobwa baba nk'ibyihebe n'ibyiyahuzi. Imana yatangiye gukoresha ijambo ryayo no gusenga. Imana itangira kugurura inzira, noneho n'amafaranga ntayo dufite, ariko Imana itangira kubaka ubugingo, imitima, imbaraga, imibanire n'imibereho n'ibirebire. Ntabwo najya kubarondogorera, ariko ndatekereza ko bimwe mu bikoresho n'ibirwanishwa Imana yakoresheje kudutabara kugeza mu murimo aho ugeze n'ibyo. Bishop, mu myaka 12 mumaze muri diocese ya Butare, muravuga ngo ihagaze gute mu rwego rw'ivugabutumwa rw'iterambere? Mwayikoze iki? Navuga yuko kuko Butare ntabwo yari yaragize amahirwe nka diocese cyangwa se igice cy'itorero, urugingo rw'itorero, kugira ngo rugire amahirwe nk'ayagizwe n'amatorero amwe yacu, nka Igahini, nk'Ishyira, nk'Ishyogwe, nka Kigeme, n'ahandi nk'Imatana n'Ibuhiga n'Ibuye, wakwambuka i Bugande nk'Ikabare na Mbarara na Mirembe. Ntabwo yigeze igira misiyoni ngo ivugabutumwa rivugwe ritinde, habe transformation, habe impinduka
mu mitima y'abantu ndetse no mu mico yabo. Kuko burya iyo ugiye kureba uri umwana wacu w'ikigeme, iyo ugiye kureba usanga ugira kigeme ugasanga abantu bavuye ba sekuru batangiye itorero n'abana b'itorero, ni patiriyoti b'itorero ryabo, barirwanaho bakaripfira. Ikihagurutse cyose, igikenewe cyose bumva kibareba. Niko wagira igahini, niko wagira za Kibungo, niko wagira ibyumba, niko wagira Nashyira. Hano rero ayo mahirwe ntihayabonye. Abantu biviraga mu idini imwe bakaza muri Anglikane, ariko mu by'ukuri ukumva identity yo ngiyo ntabwo bigeze bayibona. Icyo ni ikibazo cya mbere nasanze hano. Icya kabiri, ahatarabaye misiyoni ntavuga butumwa ryatinze ngo ryinjire ricengere muri sosiyete. So muri make navuga yuko kubw'imbabazi z'Imana ivuga butumwa navuga ko ryarushirije gukazirizwa umurego muri iki cyiciro Imana yampamagaye. Niko ntekereza. Ariko se ko yumva kuva diyoseze ya Butare ni ya kera cyane, ni inkuru ko ziri diyoseze. Oya, kuvuga diyoseze hano cyari ukuvuga cyari icyicaro, ni ka siyeje n'ibikorwa biratandukana. Ibikorwa siyeje yari Butare kuko hari umurwa mukuru wa Stirida, hari umurwa mukuru w'abakoroni, hari umurwa mukuru w'abapadiri batangiriye isabe bagena ahandi hose nk'uko tuzi amateka y'igihugu cyacu. Ariko ibikorwa nyakuri byari Ikigeme, ahari amavuriro, hari ubuvuzi, hari amashuri, byari Shyogwe, ahari urwunge rw'amashuri n'uburezi niho bwari konsantere, byari Hanika, ahari imirimo yari imaze kugenda isa n'itera imbere mu matorero yatangiye mbere, yavunwe na za Kigeme na hiye. Ariko kuvuga ukuri, Butare wumva ibyo bintu bigiye yasaga naho isigaye ari akana kambaye ubusa bashishimuyeho imyenda, nkaho ntacyo yari ishigaje. Aho niho hari imbaraga zayo. Ahari ntabwo najya muri byinshi, n'izina nibyo diyoseze yaratangiye, nibyo diyoseze icyicaro cyayo cyarubatswe muri 75, imyaka irenga 45 ubu ngubu. Ariko icyo nkubwira ni uko imbaraga zari zarashyizwe aho ngaho cyane cyane. Mu by'ukuri maze kuvamo amadiyoseze ane nta cyasigaye hano, byari nko kongera gutembura bushyashya. Mwageze rero mwakoze kimwe ivugabutumwa mu iterambere. Navuga yuko mu ivugabutumwa ryaravuzwe, Yesu arasobanurwa uko akiza umunyabyaha, kandi dushyiraho ndetse no kwigisha urubyiruko, abapasitori, abakateshisite nabo ubwabo methods cyangwa se uburyo butandukanye bagenda bavuga ubutumwa bakagenda bavuna. Naba twaragendaga tukamara iminsi nk'itatu muri bukidikoni bunaka, habaga harimo no gutegura bavuga butumwa bazakomeza kwagura izo mbaraga zivuga butumwa, ariko bakabikipe bakigishwa nabo ukuntu bazagenda babuvuga. Muri make ntabwo bwari kuvuga ubutumwa ngo bisigaho, ariko warabekipaga ukabigisha, abo babonaga bahindutse akaba ari bagenda babwira abandi. Byatumye byagura, noneho bituma n'ubucidikoni tutashyikagamo vuba na paruwasi yabaga yagezwemo, na cyane kubera iki, imwe mu ntuza mu bintu mitwara umutima wanjye wagize kuva nkijijwe ni ukuvuga ubutumwa mu rubyiruko. Maze twashyize imbaraga mu cyitwa urubyiruko, ari urwa kaminuza rw'abana bacu b'Anglikani ndetse n'abandi, ari n'urutari muri ayo mashuri mu maparuwasi yacu atandukanye. Byakoze umurimo ukomeye, byazanye impinduka. Nakubwiye ko kare twugurira iriya nzu y'abashyitsi, ntuza yerekwa Imana yampaye, yavugaga ibintu bitatu cyangwa inkingi eshatu, ngo genda ukora ivugabutumwa rihindura ubugingo burundu. Genda uvuga ivugabutumwa nimara guhindura ubugingo ryunga abantu nanjye ndetse nabo ubwabo. Genda uvuga ivugabutumwa
rizazana imbuto abantu bamaze gukizwa no guhinduka no kwiyunga nanjye nabo ubwabo bazatera imbere mu mibereho myiza. So izi ni izo ngingo eshatu za transformation, harmonisation na prosperity. Rero navuga yuko ivugabutumwa Imana yadushoboje kugira ngo turyagure kandi rihite rikwira muri diyoseze hafi yose, ndetse n'amaparuwasi menshi yagiye avuga yatangiriye kuri iryo vugabutumwa, niko navuga. Hanyuma noneho ibikorwa by'ubwiyunge, kwiyunga n'Imana n'abantu, twagiye dukora ibitandukanye nko kubaka inzibutso, nko kujya tugira amasengesho yo kwibuka abacu basigaye ndetse n'abigendeye ariko baguye hano, n'amazina twagiye tubona. Habaye ibikorwa byinshi bitandukanye bigaragaza isura cyangwa ishusho y'ubwiyunge. Icya gatatu navuga ni uko muri diyoseze twatangirije icyitwa amarerero menshi. Sunday school cyangwa école de dimanche ni ahantu wubaka abana ukabarera mu kubaha Imana hakiri kare. Nk'icyondo urakibumba ukakibumba uko ushaka kuko kiba cyoroshye. Agatura kavuna ari kakiri kabisi nkuko babivuga. Twumvaga mu muhamagara Imana yampaye Sunday school abana bato bagomba gutangira kwigishwa hakiri kare. Nibwo buryo bumwe numvaga mu myaka miremire Imana izadufasha kurwanya ingengabitekerezo nk'iyi ya jenoside yabaye mu gihugu cyacu. Abana baramenye Imana, bakamenya ngo umwe wese ari mu ishusho yayo, nta Hutu nta Mututsi, nta Muzungu nta Mwirabura, nta Mugiriki nta Muheburayo. Nicyo cyaduhaye imbaraga zo gukomeza dushyira imbaraga muri Sunday school. Noneho dutangiza n'amashuri y'amarerero, kandi mu nkingi zikomeye n'indangagaciro zo kubakira kubaha Imana. So twubatse nyinshi, ahandi bakaba basengera mu matorero. Izo ziri hafi muri diyoseze yose, mu maparuwasi 35 dufite arenga, hafi buri imwe yose ifite irerero. Ikindi twakoze kubera ubushobozi twari dufite, twubatse ishuri ry'imyuga, kuko nabonaga hari abana b'urubyiruko benshi bandagaye, ubwana bw'ubukobwa bubyarira aho ngaho imburagihe mu ngo, kandi noneho no ku isonga y'igihugu cyacu politike yo kurwanya ubukene n'ibiyobyabwenge ari ikintu cyo kwigisha imyuga n'ubumenyingiro. So twatangira iryo shuri hashize hafi imyaka irenga 5, kandi rimaze kwigisha abana barenga 500 mu myuga yo kubaka, y'ubudozi, y'ububaji, yo kuboha imisatsi, yo gusudira, yo kuboha inkweto n'imikandara n'izindi skills nabonaga, kuko background yanjye n'umuntu wakoze ibintu by'iterambere. Ukagenda ureba ku isoko muri aka gace k'igihugu n'ibintu cy'abana bakora, bikaba uretse gufata ibintu ngo ni imyuga. Hari umwuga wiga ukabura n'icyo ukoresha, kubera aho uri ntabwo usa naho ufite akamaro. So byarafashije abana, yewe tuza kujya no mu mpunzi za Mugobwa zavuye Kigeme, bagabanyirije intanga zirenga 12,000. Noneho naho tugiye kuvuga ubutumwa, nsanga abana benshi b'urubyiruko bandagaye. Naje kunegosiya na leta, minisiteri yari ibishinzwe mu nshingano zayo, kunyemerera kujya kwigisha imyuga. Navuga nka École Technique Mobile, twigishije abana bagera 300 ubwubatsi n'ubudozi. Abo bana noneho tubashakira n'amamashini. Abo bana nibo ubu bakora muri iyo kampu, nibo bubaka no mu giturage. Uretse ko twagiragayo tugafata nk'icya gatatu cy'abana bo mu maparuwasi yacu naho yabaga hegereye. Navuga yuko ikindi hari cy'iterambere ni imishinga igera nk'irindwi ya Compassion, iterwa inkunga na Compassion nashoboye gusaba muri iki gihe. Navuga yuko hari byinshi mu cyo twise Butare Vision 2030. Harimo kubaka za centre de santé, harimo kubaka andi mashuri ya polytechnique, harimo turacyagenda. Ariko ibyo nibyo navugaho bike cyangwa se nibutse bigize cyo kuri ikindi navuga ko cyagize imbaraga ni ikintu cyo kubaka abakristo bamara kumenya Yesu, bakamenya ngo ntabwo
kumenya Yesu, kwizera udafite ibikorwa kuba ari ukwizera gupfuye. Iyo ugiye mu maparuwasi yacu nakubwiraga, abantu biyubakiye insengero zigezweho, bubatse amazu ari permanent ari kadasitire y'abapastori, bubatse amarerero agezweho, yewe n'amatuwarete ntayo twagiraga, nayo ubwayo amatuwarete agezweho yo kuvidura y'ijene nyine igezweho. Kubona ibikorwa bikorwa hariya muri make ni uguhinduka k'umutima n'ibitekerezo, noneho bikabyara umusaruro w'iterambere. Ariko Bishop, uwareba umutwaro mwari mufite iyi diyoseze n'aho ihagaze ubu ngubu, ishusho yayo ihagaze ku kigero kihe? Icyo kigero mwifuzaga kuba mwayigezaho? Ntabwo ari cyo kigero twifuza kuba twayigezaho. Hari byinshi navuga yuko biri muri road map yacu nifuzaga kuba naba naragezeho. Kimwe ni ukubaka nka sale polivalente yajyamo abantu 1500 hariya ku Itaba. Icya kabiri kwari ukubaka inzu y'ubucuruzi. Dufite parisere hano mu Cyarabu y'intuza ya nivo nk'eshatu cyangwa enye yazajya yinjiriza diyoseze kugira ngo umurimo wayo ukomeze ugende utere imbere. Hariho no kongera ibyumba bigezweho rwose nko ku rwego rwa inyenyeri 3 z'ihoteli, kuko kwitaba tuhafite ntuza parisere nziza cyane. Ariko kuko izo yacu ubu turafite imyaka 10 imbere, turizera yuko nimara no kuhakura ibirenge nuzaza ahara azakomezaho cyangwa azafata n'ibindi. Ariko ibyo bintu ndabifite, ma design yararangiye, yarihiye meza y'abanjenyeri b'abahanga, ko nibyo dukora kubera amahirwe yo kuba mu ntiti z'Ibutare na kaminuza. Nkoresha abenjenyeri rwose bahambaye bariya bigisha abandi, nibwo bimpenda ariko mbazi ngo bizagira akamaro. Hari ako ntaba nibagiwe nako nakita Nehemia Best Cafe, nako nabonaga abakerarugendo bakunda ikawa bakabura aho bayinywa neza, kandi nkabona tuyigira maraba hari paruwasi ngirayo. Ndabitekereza niko gutangiza kariya ka cafe, kandi nabo nishyiramo ntuza 4G high speed wifi. Nkabona rwose ari aba kaminuza, ari aba fonctionnaire, abantu b'abasirimu, ukabona barahakunze. Nacyo mbona ari ikintu kize kubundi. Ugiye mu bihugu bindi usanga umujyi uri mu university, usurwa n'abantu b'abintellectuel benshi, usurwa n'abakerarugendo benshi, bamwe nyine n'abandi bayobozi b'abahanga benshi. Rero ni ngombwa kugira ngo abo bantu bateganyirize akantu kuba bakunda. Nubyo navuga. Twagiye tubona murimo no kongera n'ibyumba by'amacumbi. Icyo kibazo cy'itorero umugambi mufite kugira ngo mugaragaze ishusho ya katedrali na diyoseze cyangwa? Oya, ni ukuvuga bimwe mu bintu ngira ngo byagiye biba muri tora Anglikane mu Rwanda, mu isi yose, ariko noneho by'umwihariko mu Rwanda, nuko twari dufite abitwa abaterankunga ariko baza gusa n'abatumurongo bajya mu by'ubutinganyi. Na Butare nayo yari imwe mu zajyaga zibona ayo mafaranga asa n'ahagaze. Haje guhungabana k'umutungo w'isi mu mwaka wa 2008, hari n'abandi nabo bafite icyo bafasha, nabo bacika intege barayabura. So kutabona rero icyitwa systeme isa n'iyari yariyubatse ifati ishingiye ku bantu b'abatabazi nk'abo ngabo bagira icyo batanga mu murimo w'Imana, byari ngombwa gutekereza uko itorero ryashyiraho isoko yinjiriza kugira ngo umurimo w'Imana ntuhagarare. Ibintu itorero rishoboye rifitiye competence, ama guest house rero, ariko ushyizeho ndibaza ko n'ubu nararibonye nari mfite bw'ibintu by'iterambere n'imishinga nakoze hirya no hino muri World Vision na AE. Nk'uko nakubwiye, nasanze ari kimwe mu byagenda byubaka ubushobozi bw'itorero kugira ngo ribeho, rikomeze rizamura Kristo, rizamura ibendera, rivuga ubutumwa ku bushobozi bw'ababungana kose. Ni kimwe rero muri ibyo ngibyo cyangwa impamvu yatumye dushaka kwagura amacumbi. Bishop, umaze imyaka 12, musigaje iki kingana gute muri diyoseze ya Butare? Navuga ko bitarenga imyaka 2.
icyo gihe se murumva muri imyaka ibiri musigaje aha ngaha mugiye gukora iki cyangwa se murumva muri gutegura gute uburyo mwasiga diyoseze imeze? ariko abajournaliste muri bahatari hari n'ibibazo budafitiye ibisubizo. Gutegura ni ugusenga cya mbere, gusengera uw'Imana cyangwa ab'Imana izakuramo umushumba wagusimbura. Ni ibintu maze iminsi imyaka itari mike nsengera. Icya kabiri ni ukugira ngo ibikorwa byatangiye muri plani iyo ngiyo nababwiye ya 2030 iby'Imana izanshoboza rwose ishobore kubikora binonosoye neza. Kimwe ni ukuhindura igisenge cya diyoseze, cy'ibiro bya diyoseze yacu ko haracyariho fibrosima. Nibura muri uyu mwaka nujya kurangira wa 2020 Imana yadushoboje dushobora kuba twazamuye igisenge twagihinduye, hari twakoze n'izindi modification. Ni kimwe mu bintu nifuza. Icya kabiri ni ukugira ngo ishuri ryacu ry'imyuga rwose turikomeze, kuko mu nzozi dufite ni ukugira ngo rihinduke polytechnique. Nishoboye kurijyana nkarigeza ahantu nibura byaba byatangira kubaka rikagera ku rundi rwego. Nabyo ni ibintu nashimira Imana. Icya gatatu ni uko gushaka imbaraga zitaraboneka neza kugira ngo tugire uruhare mu kubaka iriya nzu yacu y'ubucuruzi duhuriyeho nk'amadiyosezi yose ya Kigali, ko dukeneye birenga miliyoni hafi 30. Ndumva n'ibindi no gukomeza gushimangira no kunoza ibyo twatangiye ntabwo ari bike. Umva kuri ubu ari ibyo nakubwira. Ariko bishop akoranye n'abacu bishop bagiye batandukanye n'umurakera mu murimo, niki kibanezeza muri iki gihe mukurikije urugero rwose mwagiye mukorana cyane? Ntabwo musobanura. Mwagiye mukorana n'abantu bagiye batandukanye mu murimo w'Imana. Uyu munsi niki kibanezeza cyangwa se niki mubona kidasanzwe kikugaragara mu itorero? Cyane gace bishop yavuze ati dukeneye ko itorero rivaho igisuzuguro. Mubona iki muri iyi minsi? Ni urabaza nka mwarimu burya abaza ibyazi n'ibyo yasubiza. Nk'uko yabivuze nyakubahwa Archbishop wacu, ikintu tubona kidasanzwe kandi kidushimisha kandi ku giti cyanjye kimara agahinda umutima wanjye, nuko Anglikani ihagaze neza, yambaye ishema, yambaye ubwiza bwo kubona igikundiro cy'Imana kituriho. Ubumwe bw'abepiskopi buraboneka, noneho n'ibikorwa by'abepiskopi kubona diyoseze zose bwa mbere zihuriza ku gikorwa gifatika kizabyarira itorero inyungu, noneho bigakomezamo no kugenda byaguka, kuko kubona umushinga ahantu nka Remera, ahantu nka Kibagabaga, ahantu nk'aho hari aho wakwita prime area, ni ikintu cy'umugisha udasanzwe. Ikintu cya gatatu navuga yuko ari ubuntu bw'Imana butarondoreka, ni ikintu cyo kugirirwa icyizere n'ubuyobozi bw'igihugu. Nta bitangaza Anglikaniri, ariko ngira ngo kuko yagize stabilite yayo ntiyahungabana, mu ntege nke zayo ibyifatamo neza, bituma uyu munsi Anglican Church niho ubona hakurwa abantu bagahabwa amakomisiyo yo kuyobora, bagahabwa ibigo byo kuyobora, bagashyirwa ku mabodi manaka. Yewe ni wumvise nk'ejo bundi nyakubahwa minisitiri ubutegetsi bw'igihugu Profeseri Shyaka yavugaga ati amatora akwiye kwiga, ati akafata urugero rwa Anglikani. Ni ikintu gitera ishema. Rero umuntu ukunda umurimo w'Imana utareba inyungu ze gusa ntabwo yabura kunezerwa. Turashimira Imana rero umuyobozi Imana yatoranije mu gihe nk'iki, akaba akoresha imbaraga n'ubwenge n'ubushobozi, kandi Imana ikaba yaramwambitse n'icyo gikundiro kujya hirya no hino akasa n'uwakirwa. Tugara ku musozo rero, tujye mu buzima busanzwe. Ubundi Bishop Nathan Gasatura nta muntu mu buzima busanzwe ukora iki cyane, ko abantu benshi baragukunda cyane, biva ku ki? Ni umuntu ese buriya cyane ko sinari nkazi urakoze kukameneraho ibanga. Utindi muntu ki mu buzima busanzwe? Ukora iki? Waho gute?
icya mbere nkunda nyine nk'umuntu nkunda Imana kandi nkumva nabigaragaza nkabyirata nkabyigamba kandi aho ariho hose nkumva nabivuga bitankoze isoni kuvuga Yesu kuko numva njye nkubwiye aho narindi ntaramenya Yesu nkaba mbona ahondi naho ngeze numva ntabura kuvuga Yesu kuko yampinduye icyo ndicyo nanjye navuga ko nabaye cyaremwe gishya nabavuga ko nabaye indi produit niko navuga bituma rero ntabandama ntakwiyumagiza kugira ngo mvuge Yesu. Icya kabiri nkunda abantu pe yewe kumbwira ngo uyu n'uyu ni umuki numva ntacyo bimbwiye pe ndeba gusa umuntu nkareba karagiteri afite nkareba impano afite akandyohera nuko nteye. Ariko icya gatatu navuga yuko ahari n'abaraho nakuriye mu rugo rwakiraga abantu bose rutavangura numva nakwisanzura ku bantu nkabahereza ubwisanzure nabo. Hanyuma sinzi ikindi washaka ariko nkunda na siporo nkunda rwose kwidagadura umukino w'imikino batari bane nkunda basiketi nari umukinnyi mwiza wa basiketi ariko abahungu banjye bakuze baransumba barayindusha ndayibahereza ariko uyu munsi akamfasha kakugura ubwonko nkatekereza neza nta kaguzi niko kamfasha kugerageza kugira disipurine ariko n'ibindi nabikina mfite akanya mu mpano mwiziho cyane. Ariko ikindi hari nari nibagiye kandi cy'ingenzi nkunda gusoma cyane ariko ibitabo ni inshuti zanjye. Bishop ubona amaze bisomuka navuze ukunda gusoma babona rwose uri kuvuga igifaransa cyinshi cyane muri iyi minsi ukubikunda cyangwa kuva ku ikubitiro sinzi aho byavuye ariko nyango ni ukubera Imana wa mugani w'abana nkuko bivugira kuko Imana yari izi ko nzaza muri region francophone nahise kuko ngubwiye amateka yanjye navugaga ikinyankore cyinshi cy'Ubugande kurusha n'ikinyarwanda niho twabaye niho umupaka wadukubye dusa n'abakuriyemo tubasimire ariko ngiye mu gifaransa ndakiba nkajya mbona ijana sinzi aho byavaga 100%. Noneho umva umuntu akunda ikintu nkunda igifaransa kuva kera ariko ahubwo nabuze aho nyivugisha nuko so iyo wumva kiza bikiba nka spontaneité rero kukivuga si muri iyi minsi gusa n'ahandi hose nabonaga uburyo nuza n'amahirwe nahitaga nyivuga. Impano ya Bishop Gasatura yihariye yabari ngiyenda ubona nawe yizi impano yawe navuga ko ari indimi kuko naba ushaka kumbaza indimi mvuga nanjye sinzizi ko ariko muri Kenya aho nigiye maîtrise muri théologie nakubwira ko nshobora kuvuga indimi nk'esheshatu zaho. Izi Bugande aho nakuriye ni nyinshi cyane ahantu hose nyine njya muri Zulu nkashikuraho mu Kidage nshikuraho mu Kihispanyola nshikuraho gutyo. So ndibaza ko ari amavuta cyangwa umuhamagaro w'ivuga butumwa Imana yakuhamagaye kuvuga ubutumwa iguhereza ADN yo gufata indimi vuba indimi ziranyirohera navuga ko ariyo mpano ihita iboneka igaragara mu zindi mfite. Bishop nyuma y'umurimo mwumva muzakora iki nyuma y'umurimo? Ndumva muzava mu biro ariko nkomeze mvuge Yesu ntahambiriwe n'ibiro ivuga butumwa ndumva ntazigera ndireka. Ikindi cya kabiri nkunda nsaba Imana ngo izamu uburyo ngikore nuko nshaka gushyiraho centre cyangwa se ihuriro ryo kubaka ubuyobozi mu bantu bato leadership development. Hari kubera hari twa experience nagiye ngira nasanze hari ibyuho byinshi utuntu twinshi abantu benshi na cyane abafonctionnaire muri iki gihe bakeneye pe kugenda utyaza unoza ukaza nkumva
nabyigisha nyine bishingiye ku ndangagaciro z'urufatiro rwo kubaha Imana, ariko nkaba nabyigisha n'abandi bose, kuko nabyize cyane muri santere nyinshi no mu bihugu byinshi, ibintu bya management na leadership, ibintu abantu basa naho batanaha agaciro kandi ari byo by'ingenzi. Ndumva rero Center for Leadership Training na cyane itangire ku bantu bato ari ikintu kiri ku mutima wanjye. Cya gatatu, nkunda kuragira inka rwose, nkanahinga, nkunda korora no guhinga, nabyo nkumva nazabikora. ushobora gukora muri diyoseze ya Butare cyangwa hanze yayo? Ni ukuvuga iki? Korora no guhinga. Boya n'ubu ndorora nkahinga, ariko ninduhuka ntabwo ndumva nta panga kuzaguma muri diyoseze ya Butare. Buriya ugumye mushaka kubangamira uzaza, kuko n'ubundi aho nubatse ni kuri ya diyoseze. Ariko bishobora kubera abantu bakigera icyo cy'amatsiko muvuze dusigaje imyaka igera kuri 2, ni ryari muzava muri diyoseze niba atari ibanga? Ibyo ngibyo icyo kibazo ntibakibaza Musenyeri. Rwose ako ngako, ako ka pin code ukareke ugire amahoro y'Imana. Akanyuma twasorezaho mu minsi yashize byaravuzwe cyane muhabwa imodoka n'umukuru w'igihugu. Niba atari ibanga iki kintu ntacyakire mute, ese mwamenye mute kugira ngo iki gikorwa kigerweho? We nyakubahwa umubyeyi mukuru w'igihugu ni umuntu twiganye aho nakwita cycle superieur. Avuye Ntare yagiye Kampala niho twahuriye, kandi duhuye turahuza pe. Navuga ko twari très proche cyangwa se twari twegeranye, ariko iminsi n'inshingano ziradutandukanya, tugahura rimwe na rimwe. Navuga yuko rero bitangaza nuko nge nasengaga Imana ngo impe imodoka ikomeye nimva mu murimo w'Imana, kuko nzi n'ubushobozi bwacu hano i Butare bashobora kutambonera n'imodoka. Ese Imana niwe wantumye, ni wowe nareba, niwe natakambira, niwe wanteturura, ni imodoka ikomeye, nzakomeze muri ibyo butumwa, kandi nkunda abantu, ngiye nisurira n'abantu. Nari maze imyaka hafi 3, ntabwo nari nzi aho bizaturuka, byabaye nk'inzozi. Kubyakira rero byabaye nk'ibitangaza. Mbishimira Imana, nicyo navuga. Ni wabitekereje cyane mwe mwabitanze icyo cyifuzo? Oya pe, nta naho hari n'uwigeze kumbwira atari kumuziranye, ndambwira no, genda igikomangoma cy'ijuru. Nge gusaba igikomangoma cyo ku isi, ijuru se ryayimpaye ko ari ryo ryamugize uwo ari we, rikamuhereza ubutware n'ubudahangarwa. Kubera iki njya kumurushya? Afite indushyi nyinshi n'abatindi n'abakene, ntabwo nkwiye kongeraho, kuko muri kamere yanjye nanga ikintu cyo kuruhanya. Nanjye mu buzima bwanjye nakwipfira nabi nkababara nawe izirika, nduhije ntacyo bintwaye, ariko nanga kuruhanya. Rero ntabwo najyaga kubikora.